uko Burundi butinya u Rwanda niko Nduhungirehe atangiye gutinya MutesiScovia. Uko FDLR itinya RDF niko Nduhungirehe atangiye gutinya MutesiScovia. Uko Amerika itinya Korea ya ruguru niko Nduhungirehe atangiye gutinya MutesiScovia. Uko SADC itinya M23 niko Nduhungirehe atangiye gutinya MutesiScovia. Uko FARDC itinya M23 niko Nduhungirehe atangiye gutinya MutesiScovia. Uko Yoweri Kaguta Museveni atinya Kizza Besigye niko Nduhungirehe atangiye gutinya MutesiScovia. Uko amazi atinya ifu niko Nduhungirehe atangiye gutinya MutesiScovia. Uko indiwe bazitinya injangwe niko Nduhungirehe atangiye gutinya MutesiScovia. Uko itangazamakuru ritinya leta niko Nduhungirehe atangiye gutinya MutesiScovia. Uko abenga ngufu Gini Limited batinya RIB niko Nduhungirehe atangiye gutinya MutesiScovia. Uko abajura batinya polisi niko Nduhungirehe atangiye gutinya MutesiScovia. Uko umunyeshuri atinya umwarimu niko Nduhungirehe atangiye gutinya MutesiScovia. Uko abenga ibiyobyabwenge batinya polisi niko Nduhungirehe atangiye gutinya MutesiScovia. Uko ibisambo bitinya ababifata niko Nduhungirehe atangiye gutinya MutesiScovia. Uko abantu babagizi ba nabi batinya abashoraho ubugizi bwa neza niko Nduhungirehe atangiye gutinya MutesiScovia. Uko abanyabyaha batinya Kristo niko Nduhungirehe atangiye gutinya MutesiScovia. Uko Satani itinya Imana niko Nduhungirehe atangiye gutinya MutesiScovia. Uko abakora ubugizi bwa nabi batinya abagira neza niko Nduhungirehe atangiye gutinya MutesiScovia. Uko abahinzi batinya abahibira imyaka mu murima niko Nduhungirehe atangiye gutinya MutesiScovia. Uko umukozi w'umwarimu wigisha mu kigo cya prive atinya diregiteri ndetse na prefet des études niko Nduhungirehe atangiye gutinya MutesiScovia. Uko abantu barimo bagenda mu muhanda batinya ibinyabiziga niko Nduhungirehe atangiye gutinya MutesiScovia. Uko abanyonzi batinya polisi mu gihe cya nimugoroba niko Nduhungirehe atangiye gutinya MutesiScovia. Uko abantu bacuruza agataro Nyabugogo batinya daso niko Nduhungirehe atangiye gutinya MutesiScovia. Uko abantu bacuruza inzoga z'inkorano batangiye gutinya polisi ndetse n'inzego z'ibanze niko Nduhungirehe atangiye gutinya MutesiScovia. Uko abantu bacuruza inzoga za magendu batangiye gutinya polisi y'u Rwanda niko Nduhungirehe atangiye gutinya MutesiScovia. Uko abahinzi mu murima batinya yuko bazahinga bakigwa imyaka yabo niko Nduhungirehe atangiye gutinya MutesiScovia. Ariko uko abantu bacuruza imyenda batinya baza bavuga ngo imyenda yanyu ntiyuze niko Nduhungirehe yatangiye gutinya MutesiScovia. Uko abanyeshuri barimo bakopera ikizamini batinya abarimu babo babasiriveya ko bababona niko Nduhungirehe yatangiye gutinya MutesiScovia. Ariko ibi bintu byagenze bite ngo Nduhungirehe Olivier wowe witwa ambasaderi w'u Rwanda akaba ari nawe ugomba guhagararira u Rwanda akavugira u Rwanda mu mahanga uhembwa amafaranga agashendera agira ku mamiliyoni n'amamiliyoni agahora ategerwa indege na Repubulika y'u Rwanda ngo ajye kuvugira u Rwanda mu mahanga, ibyo byose akabikora ku nyungu ze ndetse n'umuryango we, hanyuma akanavuga ko abikorera igihugu. Ni gute uyu mugabo usheshe akanguhe uri mu myaka irenga 50 yose wize akaminuza amashuri yewe akamenya kuvuga Icyongereza akamenya Igifaransa ku rwego rwo hejuru, ari naho iyi ngingo irimo iganisha, aho bivuga ko we yireguye avuga ngo MutesiScovia nivugiye Igifaransa cyiza cyane, ndavuga ngo bonjour comment ça va très bien, le président du Congo ntiyari muri iriya nama, maze Scovia we ngo kuko yize mu buryo bwa anglophone akiga ibintu by'ibyongereza cyane muri za University of Makerere hose akahaminuza, ngo wewe ngo yagiye gutranslatinga bimwe bita gusobanura indimi, ngo asobanura ururimi rw'Igifaransa ruranga ruramunanira, yifashisha abanyamakuru bakoranaga biranga birananirana nabyo ngo aza kurusobanura uburyo budakwiye. Ariko se ni gute umugabo wize kuvugira ububanyi n'amahanga akiga amategeko mpuzamahanga akiga kaminuza amashuri rwose ku rwego rwo hejuru rusatira za dogitora, abazwa n'umukuru w'igihugu ngo niki mwandikiranaga na Scovia muri ayo magambo yoroshye cyane, ariko umugabo neza akananirwa kubisobanura, ibintu bigatwara iminota igera muri 30 yose bayivugaho, inama yateranije na perezida wa repubulika ndetse n'abanyamakuru n'abadiplomate. Ibi bintu ni ibintu umuntu agomba kuvugaho. Reba
kuba bageze aho babaza Scovia ngo ngaho sobanura nawe icyo mwapfuye. Ati nyakubahwa perezida wa repubulika rwose mbere na mbere icyo nakubwira nuko namusabye imbabazi rwose. Honorable Olivier Nduhungirehe namusabye imbabazi n'ubu ndacyasaba imbabazi rwose, twataransiretinze nabi ikiganiro. Ariko se Scovia ndakubaza ngo ikiganiro mwari mwagiranye ni ikihe? Nyakubahwa perezida wa repubulika munakoze kongera kumpa ijambo. Ikiganiro twari twagiranye rwose twagiranaga, urabona hari habaye inama, nuko nguko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo perezida wayo ntiyahaboneka. Noneho ambasaderi Olivier Nduhungirehe yandika kuri Twitter yiwe avuga yuko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo itahabonetse. Nukuvuga ngo byari empty chair, nta muntu wari uyihagarariye. None ntabwo ari byo, none si ikibazo kikaba giherereye. Nyakubahwa perezida baguma barimangatanya perezida wa Repubulika y'u Rwanda, ariko nawe kuko aranararibonye kandi ari n'umusesenguzi ukomeye cyane, agera harabatahura arababwira ati rero mwabagabo muvuge specifically, muvuge mwanzura, mugaragaza icyo mwandikiranye ibintu mwapfaga byose, ayo matiku yanyu mujya kuzana mukaza kwirengagiza ibibazo abanyarwanda bafite, mwebwe mukazana ibintu byo kwirirwa mutongana nk'abana baterana amagambo. Musobanure vuba. Nuko nguko byatangiye. Noneho ambasaderi Olivier Nduhungirehe aravuga ngo bakoraga questioning bagakweshiyoninga bakongera bagakweshiyoninga, ibintu negikiye bakabikweshiyoninga babikweshiyoninga. Noneho ibintu navuze azifagiti nkabivuga nk'ukuri bo bakavuga ngo nibitekerezo. Ariko narumiwe. Ibi bintu byabaje perezida wa Repubulika y'u Rwanda cyane ku rwego rwo hejuru cyane. Aramubwira ngo none se wowe Olivier Nduhungirehe uhamya gute ko ufite fact yuko wowe udafite opinion, wowe udafite ibyo wavuze atari ibitekerezo byawe? Umuntu abigaragarizwa n'iki yuko ari fact mu gihe itangazamakuru rikubaza ahubwo ntubisobanure, wowe ugatangira kuvuga ngo barimo barakweshiyoninga? Olivier Nduhungirehe, ibyo nibyo bibazo u Rwanda rufite, nibyo bibazo mugomba kugenda mukajya kuri Twitter mukandika amasaha n'amasaha, kandi u Rwanda rufite ibibazo bikomeye cyane byo guteza imbere abaturage, guteza imbere uburezi, kuzamura ishoramari mpuzamahanga. Narinzi yuko ari byo ugenda ukavugana n'abandi, kumbi wowe uragenda ukajya kuri Twitter ugaterana amagambo na Scovia cyane. Scovia ibyo wowe byaje gute? Nyakubahwa perezida wa repubulika rwose nari mfite ikibazo mvugane nkomeza guterana amagambo nawe aravuga ngo mama Rwagasabo ngo ntabwo dutangaza amakuru y'ukuri rwose, ikinyamakuru cyanjye abantu ntibazongere kukireba, noneho nzajye mbura views, kandi muri views ariho nkura imigati ndetse n'ibirayi by'abana. Ubuse urumva nari gukomeza kumubwira yuko nkomeza ndimo ndengana, kandi ngo nakweshiyoninze nkaguma nkakweshiyoninga. Ibintu byo gukweshiyoninga bikaba gukweshiyoninga. Ikiganiro kikaba noneho babajije n'undi munyamakuru witwa Ruberi, ati nyakubahwa perezida wa repubulika icyo numva nuko bakweshiyoninze bakaguma bakweshiyoninga, hakabaho na translation itariyo, umuntu akajya translatinga Igifaransa kandi bigaragara ko atakizi neza, bashaka kugaragaza ko MutesiScovia atazi Igifaransa. Perezida wa repubulika ahise avuga ngo wowe Nduhungirehe ugomba kujya gusaba imbabazi Scovia kuko urumva yuko wamuhemukiye. Kandi Scovia ntabwo shaka kumva wongera kuvuga ngo I apologize cyangwa se ndasaba imbabazi. Urasaba imbabazi ziki? Kububaza ngo umenye ukuri urasaba imbabazi ziki? Ibyo ntimuzongere kubikora nubwo mudutesheje umwanya. Hari ibibazo byinshi igihugu cy'u Rwanda cyagakwiye kuvugaho, ariko urabona mudutesheje umwanya.